Jessica Rutayisire ndagushuhuje aho ngaho uri i Bruxelles mu imbere ya Palais de Justice imbere y'ukiko rukuru rwa Bruxelles aharimo habera imyigaragambyo y'amahoro yerekana akababaro abantu bose bagize kubera urambwirabura wishwe mu buryo bubabaje muri Amerika nagira ngo tubwire uko ishusho y'abantu bari aho ngaho uko mese bimeze aho ngaho i Bruxelles. Murakoze nizere ko munyumva donc naje ngangaha nka igihe kureba uko byifasha ahangaha bitewe na n'itangazo bashyizeho ko uyu munsi bazaza kwigaragambya imbere ya Palais de Justice. Naje nka igihe kureba uko byifashe n'abahari bavuze ko umubare uza kugera ku 600 ariko ndakeka ko byarenze ko abantu ni benshi cyane. Wenda nabereka gatoya ko bimeze ubona abantu bari impande yose ni Palais de Justice bari ahantu hose kandi kubera n'iki cyorezo abantu bari kugenda bashyiramo distance ku buryo bari kugera hirya imihanda yose hari n'umutekano ari kugenda bidufasha abantu benshi bambaye amamaske bari kwiproteja. Watubwira ibyanditse ku pankarte bafite ukanegera ukatwereka imaji nyayo y'abantu uko imeze ukongera ukatwereka ngiye kugerageza ndebe aho nakwegera ariko abantu benshi ari urubyiruko rwinshi ibyapa byinshi byanditseho ko Black Lives Matter donc ubuzima bw'abirabura burakonda handitseho no justice no peace donc abantu bagiye bandikaho icyapa kinini icyapa ndi kubona kenshi ni cyerekeye nyine uburenganzira bw'abirabura ko nabo bafite uburenganzira bwo kubaho ko nabatandukanirizo uko muri kubyumva bari kugenda bavuza bakoma amashyi ko hari uwabyorganije umukuru wabyo uri kuvuga ijambo imbere hariya nimbasha kuhagera naho ndahabereka ari gushyushya nyine abantu ari kwibutsa abantu uburenganzira bwabo ari icyapa kigaragaza neza mukibona ndakibona harimo urubyiruko rutandukanye abajene abana bato abasaza je nuko tutarabirabura gusa harimo n'abajene harimo n'abazungu n'abazungu n'abirabura n'urubyiruko abantu bakuru biragaragara ko bose turimo turagukurikira turimo turareba uko bimeze rwose komeza utwereke ni byiza ubona baravanze nta wavuze yuko abantu bashobora kuba barenze umubare wari uteganyijwe ndakumva umubare w'abantu warenze ni abantu benshi babyitabiriye Jessica Rutayisire urakoze cyane komeza uhatubwire utegereje aje uza kudukorera umunsi mwiza kandi kuraje urakoze cyane nawe Okay, now I'm kind of merci.